culo que más gusta en la vida que le ha dado fans de culo? Umuntu utazi DJ Kulo natangiye nitwa Kulo. Kulo na disco na mwarimu wanjye ajya nkunda kuganiriza abantu cyane, gukina amateatre, gukina amafilme. Yesi musanzwe ni Viber 20 ufite umugezweho nanjye Alpha Live. Unona turi kumwe n'umustari kumwe ariko icyamamare muri sinema y'u Rwanda, akanaba n'umuhanzi uririmba indirimbo zivanze y'abanyarwanda cyangwa se y'igifaransa. Muraza kumenya ngo ninde dufite na kuri mikrofone zacu. By'umwihariko rero turaza kumenya ngo ubundi yinjiye mu muziki gute, yinjiye no muri sinema gute. By'umwihariko araza kutubwira amateka menshi kuri we mu buzima bwe bwite busanzwe. By'umwihariko rero tugwaye ikaze kuri we. Murakoze cyane. Kaze mu kiganiro cyacu. Ya murakoze cyane. Iminsi myinshi. Kabisa. Twaraburanye. Ariko twongeye turabonana. Ibintu biri kugenda ariko. Urebye birimo biragenda gakenyere bitewe n'iminsi yawe. By'umwihariko rero tukuzi nka DJ Kulo. DJ Kulo wamenyekanye nk'umu DJ ukomeye ukorana n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye byo mu Rwanda, ukaba n'umuhanzi, ukanaba n'umukinnyi wa filimu. Ibyo bintu byose ubimanaging ute? Urakoze cyane. Ibyo bintu ngerageza kubijyamo nkabipangira umwanya, narabikunze, ngerageza kubiha igihe, ngeraho ngafata iminsi ibiri nkayigenera sinema, iminsi ine nkayigenera umuziki. Ibyo byose nyuma nkabifatanya n'akazi. Mu buzima busanzwe ubundi iyo bavuze DJ Kulo, Kulo niryo zina ryageze kure cyane. Ubundi DJ Kulo ni muntu ki? Ku muntu utakuzi mu buzima, ubuzima busanzwe bwa DJ Kulo kuva mu gitondo kugera mu ijoro wapanze gute? Umuntu utazi DJ Kulo natangiye nitwa Kulo. Kulo na disco na mwarimu wanjye ajya nkunda kuganiriza abantu cyane, gukina amateatre, gukina amafilme. Natangiye gukina amafilme nigera ku ishuri muri secondaire muri Kistewa Nyanza. Mu wa kabiri rero uko kubaho imyemerere yose guhambiyeho Kulo. Kulo utabizi gutuka kuri cool bivuga nyine umuntu uri cool, utuje, usabana, umeze neza cyangwa se uhuza n'abantu bose. Rero mwarimu wanjye mu wa kabiri, urumva ko ni kera cyane, yanyise Kulo. Birafata, bimaze gufata noneho urabona ko akuri ku ishuri umuntu ajya abaza Rwazile imyidagaduro mu Kinyarwanda. Nza kwiyamamariza kuba DJ ku ishuri, ubwo DJ nabyo biza kubaho. Hatatangira kuba DJ Kulo. Kulo birakura DJ Kulo, ndangiza secondaire Kulo DJ Kulo. Nangira gukora akazi ku DJ gutyo mu mate, mu birori, benshi cyane habaye ibitaramo kandiramo mu DJ mu mashuri. Nyuma yabyo ntangiye kwigaho gatonya, ubwo nabaye n'umuririmbyi. Umuririmbyi nabyo ntabwo byagiye bimena cyane, urabizi biragora. Nza guhitamo uko nzajya ndirimba. Izina Kulo narikoresha mu buhanzi, yes, no mu mafilme Kulo bararizi, bitewe n'uko amafilme bayishaka cyangwa kumera, nafata irindi zina ariko Kulo rihari. By'umwihariko rero hari filimi z'inyarwanda nyinshi zakunzwe wanamenyekanye nazo. By'umwihariko rero birumvikana ko wagaragaye muri filimi nyinshi zitandukanye z'inyarwanda kandi zanakunzwe. Hari filimi za Gisa twagiye tukubonamo, ariko hari filimi yagukoze ku mutima. By'umwihariko rero kwinjije amafaranga menshi, waza kutubwira ari iyihe? Unatubwire indirimbo ya mbere wakozeho n'imvune wahuye nazo. Urakoze cyane. Filime nakunze cyane ni filime yitwa Inkomoko y'amarira. Imaze igihe, yasohotse 2013. Hari filimi yakwinjije amafaranga menshi y'ibihe byose kuri wowe. Hari n'indirimbo yakuvunye cyane ya mbere watangiyeho, hari imvune wahuye nazo ni izihe? Filime yanyinjije amafaranga cyane, ntabwo mvuga umubare, ariko irahari, ntabwo kinakimeka n'umubare yikwinjiriza. Iriya filime navuze yakinnye muri top 5. Muri iriya filime Inkomoko y'amarira yaratwinjije twese abantu bari bayirimo, twese yakuriye. Donc umuntu wayikinnyemo wese yarahembwe pe, bishimishije. Kandi filime yabaye nziza no mu gihugu icyo gihe. 2013 uyirebye utubona ko ari filime nziza, na nimero cyari tuyishatse arayibona. Indirimbo nanone yanshimishije ni indirimbo y'Igifaransa, kuko umuhanzi kwanjye nishyizemo kuririmba indimi z'amahanga. Si ibyo kwenda ntiravuga ko n'amahanga akiriho natwe dufata nk'amahanga. Iyo umuntu ari kuva hirya azavuga mu mahanga natwe tuba dukora amahanga. Indirimbo yitwa Musique Mère Amie de Moi, indirimbo yo mu rurimi rw'Igifaransa.
nyeka ko ari nziza yanshimishije yaranangoye mbese kugira ngo producer aboneke arangize iyo ndirimbo cyabaye ikibazo cyane kiri kuri iyo ndirimbo biraza gutuma ntekereza cyane nkubaza ku itsinda rya HTC HTC ni itsinda wagaragayemo nk'umumemba wa HTC by'umwihariko uza gukora iyo ndirimbo igaragaramo undi mumemba wa HTC ariko umwe ntiyagaragaramo kandi amatsinda yo mu Rwanda akunze gusenyuka cyane nawe ko mbona ryawe ryarasenyutse urakoze cyane HTC ni groupe yanjye urumva si ni njyewe kuro groupe irahari ariko twe mu masezerano twagiranye ntabwo twigeze tuva mu tsinda buri gihe duhora dukora nawe ya ntabwo ari itegeko no limit right now turabona ibikorwa bya kuro tukabonamo no mu members w'undi muri HTC ariko tukagira undi muntu usigara before nyuma ya HTC muri production bya bimeze nka Urban Boys tubona hamwe n'izo Safa Kaguramo none mwebwe yaba ariko bimeze jewe ira ndirimbo nja kuyikora umumambu umwe muri HTC yaransabye ngo tuyikorane nanjye ndabyemera tutashyizemo none undi ntabwo yabashije kuboneka si ubugome si ubushake ni uko nyiri indirimbo yabaye kuriya indirimbo yakozwe kuriya by'umwihariko HTC ifite ibikorwa byayo bishyashya tubyiteka cyane rwose HTC turaganira tugapanga covid nivamo tuzakora ibikorwa nubwo hari indirimbo ikorwa muri The Sound Bob Pro producer ari gukora y'icyongereza yitwa The Way HTC yes HTC yose HTC ni itsinda ariko itekereje HTC mu Rwanda tuzi Active tuzi Chani na Nina tuzi Urban Boys tuzi Active na Yemba Voice na amagrupe yose mu Rwanda yari yahiti ariko ayo magrupe hafi yose ubukuru umuntu yava ko nayo ariho mwebwe mubona mufite iyihe gahunda HTC iriho sibyo ifite gahunda twese twihaye intego muri make nyine twe gundi twenego kuzaba bastari dukuze dukuze muri ibyo byombi ushaka kugira imyaka za 30 za 40 za 50 twebwe tuba abastari niyo ntego yacu ubu dushobora gukora indirimbo imwe mu mwaka ushobora gukora indirimbo mu myaka ibiri sinzi n'icyo kintu mukizi ntabwo dushaka gukora indirimbo buri munsi buri munsi ngo bizagere mu myaka 30 nta ndirimbo dufite cyangwa se twaracitse intege iyo umuntu avuze HTC mbere na mbere wumva kuro waba ari we shigaga inyuma muri HTC wavaho HTC ni group igizwe n'abantu ntabwo ari si gusa ni HTC Hila Talent Kulo bivuga ngo twese turafashanya ntabwo ari kuri yigize ntabwo ari talent yigize ntabwo ari hiri yigize oya bivuga ngo icyo nshoboye ndagikora icyo Hila ashobora akagikora talent icyo ashobora akagikora kuba Kulo ari buri gutrendinga cyane muri media yo mu Rwanda talent cyangwa se n'agatipe wundi nta kintu ndumvamo ko waba uri gukora hit cyane kurusha abandi by'umwihariko kuri song yari ya mu muzike more niba amwe akwa umuntu akwita mesha nuko ijya kumera nk'iya mukadabu so umuntu akwita mesha bitewe nuko ariko kandi kugaruka cyane so iriya song ni song nziza kandi y'icyerekezo inafite video yo ku rwego rukomeye cyane ariko ni iya Kulo wenyine si ya HTC niba Kulo ku giti cye ashobora gukora video ihagaze miliyoni zirenga ebyiri ari wenyine atari igikorwa cya HTC kandi mu bandi no muri HTC twa tutabona ibikorwa byabo nk'ibyo ntabwo byaba bigaragara ko ari we shyigaga inyuma muri HTC urakoze cyane ntabwo kuba wenda ndi gukora ari indirimbo nawe ugiye gukora itwa Messi va Tanga ni ubushake bwanjye no kwihuta wenda aho gatonya ko mfite papasi afite ikintu ushaka kugeraho muri kino gihe ntabwo ari byo bivuga ko ndishyiga ry'inyuma aho yaho ya babyumve neza n'ubushake n'umutima wo kugaragaza ko ugiye numva ashaka gukora cyane cyane ko ari n'ururimi rw'igifaransa gusa ushaka gukora cyane ese Kulo nk'uwo tuzi unonaga yagiye kugira igitekerezo cyo gukora mu gifaransa gute ujye yumva ko yakora igifaransa ntakoreshwa nyuma hari ikintu abantu wenda batazi kuri Kulo njyewe Kulo nize indimi ikiratini indimi bigezweho ntabwo abantu babizi narwo nabyo ni iby'umuhanzi ngo nabaye umuhanzi ngo yaranje mu rurimi runaka oya narebye mbona mu Rwanda iwacu sinzi ariko mbona ko niko ntekereza ko navuga mu DJ nakwiga natangira kuririmba nabonye abahanzi bake cyane bari mu rurimi rw'igifaransa iwacu
minyari ari nka babiri batari batatu abandi nakajambo kamwe akandi gucyo gucyo kandi njewe niga ku ishuri bambuje ivanga ndee abantu bose twiganye nta bantu nabonye umuntu akora indirimbo akajambo kandi kuko nari mu muniga mu rundi wenda ubishoboye wakora indirimbo mu rurimi rumwe ikarangira ikinyarwanda ikarangira igifaransa ikarangira icyongereza ikarangira ikisipanyoli ikarangira igiswahili ikarangira donc indirimbo ikarangira utavanze kuri tuzi nk'umusitari ashobora kuba ateganya ko indirimbo yo muri kinyarwanda ijyana igezweho injyana yo muri trap yes nkeka ko iyo merci batanye grande kandi ko zaba ari trap ntabwo ari kinyatrap ni trap nzayikora trap gutyo ariko ngewe muri kintu cyitwa slam injyana yanjye y'umwihariko slam abatayizi navuga wenda nk'urugero nka MC Solar ba Diams cyangwa se navuga nka La Fine nawe rimwe na rimwe ajya akora slam umuvugo ucuranze injyana z'imivugo icuranze kugira ngo muri kugenda mubyumva ukafata umuvugo ukagerageza gusa nk'uwucuranga ariko ari umuvugo niyo njyana yanjyeyo gusa nibanze mu rurimi rw'igifaransa cyane kuko mbona nta bahanzi barimo rwinshi nkaba ndi gushaka gukora indirimbo eshanu zikurikirana mu rurimi rw'igifaransa gusa kuzagezamo za ndumbu yes lo indirimbo yakwinjije amafaranga menshi na filime yakwinjije amafaranga menshi kuri ubu filime ni inkomoko y'amarira indirimbo nta ndirimbo ngenda avuga ko yinjiza amafaranga menshi cyane kereka indirimbo ndi kumwe na HTC niho twagerageje gukora ibiraka amakwe amakonser gutyo aho ngaho niyo navuga gutyo naho nta ndirimbo ndagira navuga ngo yinjize amafaranga inumero ya Kulo turi kumwe nawe nonaha mu musitari by'umwihariko icyamamare gishobora mu Rwanda inumero ufitiye abafanizi abakunzi bawe nka Kulo atari HTC ni inumero mfitiye abakunzi bawe ko ntabwo bambura kuko byagenda kose babiri batatu umwe igihugu cyose birashoboka cyangwa isi yose cyane cyane ko ngiye mfite gahunda yo kuba na ntabwo gahunda yanjye ari YouTube cyangwa se Facebook cyangwa website runaka oya media runaka oya umunyamakuru runaka oya ibyo ntabwo mfite mu mutima wanjye ibyo byombi ngiye mfite target y'isi yose nk'umunyarwanda uri i Kigali mu Rwanda numva ndamutse kuririmba ibintu bitumva n'abanyarwanda gusa ko bikuvuga n'isi yose isi yose n'u Rwanda rurimo niyo mpamvu nshaka gukora ururimi rw'igifaransa byibuze nkagerageza ntabwo ndi umufaransa ariko ndagerageza uramutse ukoze filimi y'ubuzima bwawe n'indirimbo y'ubuzima bwawe byaba biri mu ruhe rurimi byaba bifite izina ryitwa ubuzima ururimi rwo ni igifaransa izina yo ndumva wenda naba ngiye kurishaka ubu ngubu ushingira ku buzima bwawe ubuzima bwanjye ntabwo iyo ubuzima nabyita byanze kunze y'intego ntego ariko mu buzima busanzwe umushoramari twayibonye turi kuri tere aho ukorera ibi bintu kubivanga n'ubudije ukabivanga n'umuziki ukabivanga ukabivanga n'utundi tuntu twinshi cyane ntabwo ibintu ubimanajinga gute nawe urasetsa nibyo bya bindi nakubwiraga gukora no kune imirimo ushaka kuyikora ari imwe upfa kugira orere upfa kugira ingengabihe ya ka kazi uri gukora mu gitondo iki ni iki nimugoroba iki ni iki ejo iki ni iki cyangwa se ku munsi iyi saha imwe nigeneye umuziki n'ibyakora none se ubu iyi saha imwe nigeneye filime n'ibyakora kandi nkana seriva muri resitora yanjye nakora akazi ka kantuze gatuma n'aya mafaranga aboneka kugira ngo nzakore umuziki so intego yindi rero nyamukuru mfite icya mbere nshaka kuzakora ubuhanzi cyane cyane nk'umuzi ushaka kuzakina filime nk'umuzi ushaka kuzaririmba nk'umuzi ningira amahirwe simfu ningira amahirwe covid cyangwa akazi ikindi kintu kirenze covid ikimvane mu buzima kandi ushaka kuzakora bino bintu byikorera urabona ko natangiye kwikorera ntabwo ushaka gusubira inyuma nshobora kwikorera nkabona amafaranga nkakora amastudio amaradiyo nkakina amafilime nkagura amakamera donc ariko nyuma mu myaka byibuze iri hejuru kuba tuzi ko ubu ngubu tubwere kuri uwo musore ariko twagombeje kubona umuntu usirikira hano gusa ni mushiki wawe n'umugore wawe niza ahubwo uranyibukije kuba tuzi nk'icyamamare n'umusore cyangwa n'umugabo hari indirimbo nandikiye umugore wanjye ariko ntirarangira
Ure wabonye dusa na mahirwe nagize yo kubona umuntu dusa. Gi umuntu abarabereye mu nkundo taragira umuntu musa. Agize amahirwe nawe dukorana turasa. Nanakoze n'indirimbo mu Gifaransa yitwa Sekisa Sambre Sensa. Nawe ni umuririmbyi. Akunda kuririmba, akunda no kubyina ariko ntabwo aratangira kuririmba. Kuro Sambre tuzi muri showbiz y'u Rwanda ubundi avuka mu bana bangahe? Kuro avuka mu bana batandatu, njye n'abandi wa kabiri mu bana batandatu. Bose bari? Bose bari. Hari abandi banyamuziki mufite iwanyu? Umuziki dufitemo murumuna wanjye umwe ni umunyamuziki na papa wanjye ni umunyamuziki akaba umunyabugeni arashushanya akanaririmba. Wakunze gutembera mu bihugu byo mu mahanga, wumva igihugu waturamo ari ikihe kitarutwaye? Gutembera mu mahanga ntabwo njye ntabwo natembera mu mahanga, ariko ndamutse numva nshaka kuba mu mahanga njye nakwibera mu Bufaransa kabisa. Ubuzima bwanjye nkunda France, ndi umwana akunze France, Steve ndacyakunda France. Singapore kari urugero rwiza ku Rwanda kuko atari bisa. Noya, nyine ubajije icyo nkunda nyine. Ubajije icyo nkunda? Icyo nkunda ko igihugu cy'u Rwanda. Bakadumwe ari kuri dusoza ikiganiro cyacu n'ubundi ugiye kugira ubutumwa uha abafanisi bawe. Ariko katugaruka kuri sinema ho gatoya. Sinema y'u Rwanda hari ibintu bibamo kandi uzi kuri wa kera muri sinema y'u Rwanda. Cyera hari ukuntu mwinjizaga kuri ubu warabihabanye cyane n'uko sinema y'u Rwanda igeze. By'umwihariko hakavamo utugurube tw'udutsinda dutuma abana bari hasi muri sinema bakazamuka. Ibyo ni ibitekerezo kimwe muri sinema y'u Rwanda. Njyewe ukuntu mbona sinema y'u Rwanda imeze, njyewe mba mbona nyine imeze nk'akazu, ntabwo baba bashaka kuzamura impano nshyashya. Ni ba bantu nyine babigiyemo kera, babyungukiramo kera, bashaka no kubikomeza ku buryo abana nyine batabona umwanya. Numva ari ikibazo cyane. Sinema mu Rwanda ikorwa n'abantu bamwe. Ubona wakora ubuvugizi ubuyobozi bukurikira kino kiganiro, ubu ugira ikintu ukora kuri showbiz ya sinema, kuko urabona mu muziki bitangiye kuvamo akajagari, ariko sinema yo aracyari mu kintu gisanga akajagari. Akajagari muri sinema rero ukuntu ngiye mbona kacika, ni uko rwose bareka umuntu akajya abikora nk'umwuga, bigakorwa wenda ntibikorwe n'abo bantu babigiyemo kera. Kujyamo kera si kuvuga ko uri umunyamwuga, ahubwo bagaha n'umwanya n'abandi nabo bagakora. Umaze igihe kimwe muri sinema kandi hari amafaranga yatanzwe muri sinema mu bakinnyi ba sinema yo gufasha abakinnyi ba sinema mu bihangano bya sinema. Twumvise ufite adedishoni yo gukora filime zitari mu Kinyarwanda n'ibindi. Amafaranga nawe yakugezeho cyangwa nawe uyumva nk'amateka n'inkunga yaje mu kigega cya sinema urimo ariko ntiwayabona? Shana, ni nawe mbyumva njye ntabwo njya mbeshya. Ntabwo amafaranga y'abahanzi ayo numvishije ko cyo ngo y'abahanzi abaririmbyi, ariko pe nta mafaranga abaririmbyi nabonye kandi naririmba ngiye shati ive evidence wazibona ni umuririmbyi rwose. Yewe ni umu DJ, nta amafaranga aba DJ nabonye, nta amafaranga abaririmbyi nabonye. Ibya sinema byo narumvishije n'ubungubu ukibimbaza gutya amafaranga ya sinema nabonye. Muri iyi minsi usa nk'uwagabanyije speed mu bu DJ mu kubenshi? Ntabwo nagabanyije speed mu DJ ahubwo ni ukubera COVID. Ok, reka tujye gusoza ikiganiro cyacu Fiber Talk gifite musanzwe, ariko gira inama utanga umwarimu haba ku bana bakiri kuzamuka, hari imbogamizi wagiye uhura nazo tutinjiyemo cyane, ariko ujye inama ubaha ubundi unabwire abakunzi bawe uko bakurikira ibihangano byawe n'ibintu bateganyiriza ubundi dusoza ikiganiro cyacu. Mbere na mbere nahera ku bakunzi banjye kuko wenda ntibonekerezaho cyane. Abakunzi, iyo umuntu agukunda aragutegereza, umuntu agukunda aragushyigikira mu byo uri gukora byose. Njyewe ukuntu ndi gushaka gukora umuziki, bakunzi banjye ntabwo ndi gukora umuziki byo gushaka kurya amafaranga, byo gushaka kubona inyungu aka kanya. Oya, mbese ndashaka kubona amafaranga kera cyane. Nimba ndi mu buzima ndashaka kubona inyungu kera. Inama nagira abantu bari kubyiruka ni ukuri ntibacike intege, bakore. Umuntu ushaka gutera imbere muri sinema, yeye no mu buhanzi, kuririmba, icyo ari cyo cyose birazi, biratinda bikaza. Abo wakekaga wenda ko bagufasha ntibagufashe, ariko bikaza. Wowe icyo ukora ni ukudacika intege kandi ukagira inumero, icyo kintu ushaka kizaza. Wabona ubushobozi utabona ubushobozi, ntutegereze ko runaka ari bwo gukora. Natanga nk'urugero,
njewe alfa abantu rwose na igihugu cyose. Igihugu cyose cyane. Umuntu muri showbiz wese ngenzi neza akazi ko ndirimbo. Nzi neza ko akazi ndirimbo rurimi rw'Igifaransa muri Asirabu. Ariko hari n'ababyirengagiza. Abanyamakuru benshi cyane turaziranye turi inshuti. Uza agashaka kunja nkamubona. Feri ya mbere nagira n'ikintu akora agashaka guhita rya akayabo. Ndabafite nabazi benshi baziranye. Niko wenda babigenza niko bameze ko abasimba ategereje. So nanama nagira abandi bantu. Girigero runaka uzamenye uzakorera ibyawe ugirigero runaka bizamenyekana ugire n'igihe bizaguhera umusaruro ariko nutekereza ku musaruro ushobora no kutabikora kuko hari ibintu ukora n'ibigo umusaruro urabizi cyane ibintu twakoze kera ni byinshi bitaraduha umusaruro ariko nyamara ushaka kuguha umusaruro yes abantu bakeneye kubona ibihangano bya cyangwa filime wakinyemo babibona gute Twese ubu ngubu nta muntu utazi ko igihangano gishobora kujya kuri channel yawe cyangwa channel runaka YouTube ushobora kubona ibihangano byanjye ukoresheje amazina nyirizina yanjye uguje ukwemera Pascal niyo channel yanjye niyo n'amazina yanjye ukwiye hirya kuno DJ Kuro ry'akazi ry'ubuhanzi ubundi ayandi mazina yanjye ni Pascal uguje ukwemera ariko n'ugushaka ku mbuga nkoranyambaga n'ayo mazina akoresha Uzangu kushaka, inungusha kumbuga mwana nyumbaka. Nungu ni roa kwaza kwaza kwa natu mchikani ya. Ya, nami mwana kwaza kabisa kunonga na mama ye. Dunga rikuro, ini Viber 2050 mchezo kwa wananji Alpha Live. Ngibi sana kunda ya Kingdom TV. Tuna wagira kugomeza kudu kuri chila katano kuri katano. Mupa like, share na comment. Kukundi mkana natu kuri katano kuri katano. Dunga rikuro, itigano chona akagaruka. Astara.